Yeah. Bimeze biti? Nanone ni Rock Entertainment Films, filime z'ubwenge z'inyarwanda z'ubwenge tugiye kujya tuzibaha. Bimeze bite? Filime y'umwaka y'ibihe byose. Hamagara abantu muziranye ubabwire ngo filime yagezeho kuri ya YouTube channel. Huh! Filime imaze igihe iri gucururizwa ahandi hantu, ikorera agaceri hi mu buryo mpuzamahanga. Filime bayise guki? Isangwa he? None iri gusangwa kuri ya YouTube channel yayo. Iyi filime uyirebye utarakoze subscribe. Ariko se ubu harya amafaranga ni angahe? Amafaranga ni ayacu, nawe urabizi. Ayanga. Nizere ko ubuzima bwanjye bugiye guhinduka. Ehe, ahubwo tayari ngo Yewe, icyo nshaka si icyo mvuze kuko nayabonye. Barayo iyo ugize gutya nyakari ubucu. Nkunda yuko ubizi none ukoze iki? Nyine. Aya mafaranga ndayashaka. Genda wowe umenyere ko umwana ahari asigaye amafaranga. Ubu ndakwereka umwana ngewe utaramo amafaranga yanjye. Amafaranga arahari kuri phone. Kuri phone? Phone ndayifite hano, amafaranga arahari. Gira umubare w'amafaranga ugiye kunyohereza mbere y'uko njya kumuguha, nimukazanyongera ayandi mafaranga. Numunyereka ndaguha miliyoni 5. Miliyoni 5? Shaka kiriya kigabo cyari cyemerewe na uzi ukuntu yankubise sha. Ehe, nabyo se? Reba inkufu re re. Ibifunze se byari birimo? Bimeze bite? Do, reba ibipfunsi. None ubwo wowe wifuza angahe? Miliyoni 30 zose. Miliyoni 30 ukabyavamo? Ngaho nimba uri kumva bitavamo, umwana ndamuguma. Nibe filime. Niba ariko miliyoni 30. Yeah. Ntari umwana ndamukwereka, ariko ndamukwereka, ariko nyine izo miliyoni 30. Ndabyizera ko Wenda ndagenda mukwereka, uramubona n'amaso yawe, ariko ntabwo uraba wemerewe kumukuramo. Kandi ari umwana wacu. Nimba ari umwana wanyu, bari neza. Babaye akazi bahari ukanamuza. Ntacyo, ariko mu mbyaye uko. Filime y'ibihe byose utunze. Iyi filime irimo ibyamamare. Babe. Miliyoni 30 n'inzu. Ni ingo nyine. Abanza mbaze kugenda uko muzajya. Byinshi ntabwo bikenewe mu Rwanda gusa. Itegeko. Ibyo byo mwicare mubizi. Ni itegeko ko ninakubona ntabwo nzagushima. Nanjye se uzanshiramo ra? Muri filime witonze. Kubaka akaya turi kumuryango uramba mu nzara. Ubwo njye nagufata nka Ni babiri. ntazagire n'umuntu. Ngo ngwiki ngo ngwikisha. Stop! Hasi! Punch! Kumva haza amagara yawe. Mwana ku nayo za tayici kure, tayici banza na za tutuki. Cyangwa kuri YouTube channel Jeremy Comedy. Uwo filime. Ese wowe ujya ureba comedy zisekeje za mbere mu Rwanda hose? Do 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 do. Wagira ngo yabayeho umutayeri. Reba filime do, biranga buretse buretse. Nanone ni Rock Entertainment. Do, biranga do do kick. Cyitekerezaho, cyitekerezaho, arica, arica. Ho! Ho! Yeah. Do! Ho! Do! Kick! Do! Ho! Rabe! Do! Uyu mugabo ni imashini yo kwica yatojwe. Ho! Ho! Mwana muto umusirikare, uyu mugabo niwe leta ihamagara iyo abandi basirikare bananiwe. Kick! Kick. Uyu mugabo yatorejwe muri Cuba, niwe yakoreye ikosi. Kick akorera ikosi mu Burusiya, Egypt and mu China. Misiri ndetse n'Ubushinwa, hose leta yagiye imwohereza yo gukorera ikosi. Hey! Babe, uyu mugabo yatojwe gufata ibidashoboka akabigira ibishoboka. Hey! Max Ryan Fembrizi nibo ba DOP. Yeah. To mfite umwitozo akora wongera ngo n'akanyabugabo, uramubona ariko Captain Monster. Hey! Uzabona n'ubutaha. Kosi ikosi mu Misiri, mu Bushinwa, muri Cuba, akora ikosi muri Russia, aho hose yakoze.